Kristo akuzwe bavandimwe, ni Padiri Apollinaire hano muri Arikidiyosezi ya Ottawa muri Canada, bifuje gutangira namwe iki gihe gikomeye cyane cy'igisibo kuri itariki ya 17 z'ukwezi kwa kabiri muri uyu mwaka turimo. Kuko ari abakristo bose, abakristo gatolika by'umwihariko, guhera kuri uyu wa gatatu twita wa gatatu w'ivu, twinjiye mu gihe kidasanzwe, igihe cyitwa igisibo. Kigatangira kuri iyi tariki ku wa gatatu w'ivu, kikazasozwa ku wa gatatu mutagatifu, ni ukuvuga ngo wa gatatu ukurikira umunsi mukuru wa mashami. Muri iyi minsi 40 rero tuba duhawe, tuba tugira ngo tuzirikane ku buryo tubana na Nyagasani, ibyo tugomba kurekura kugira ngo turusheho kumukurikira, bidufashe kubana neza na bagenzi bacu no guhinduka ubwacu mu buzima bwacu, turushaho kwemera Kristo nka Nyagasani wacu. Amasomo rero adufasha kuzirikana kuri uyu munsi wa gatatu w'ivu, akaba n'amasomo mu by'ukuri aho icyerekezo cyose igisibo. Irya mbere no mu gitabo cy'umuhanuzi Yoweri umutwe wa 2 murongo 12 kugeza kuri 18. Irya kabiri ni ibara kabiri ya Paulo Mutagatifu y'Abanyakorinti ku mutwe wa 5 20-6 umutwe wa murongo wa 2, naho ivanjiri ni mu ivanjiri ya Mata y'umutwe wa 6 rimwe kugeza kuri 6 tugataruka kugeza kuri 18. Ayo masomo yose uko ari 3 rero nayakubiye mu ijambo ryitwa ga. Hari ga 3 zidufasha kubaho mu gisibo. Twazubahiriza gashobora kuzukana na Kristo, bikadufasha no gufasha bagenzi bacu kuzuka. Izo ga, iya mbere ni ga yo gusenga, iya kabiri ni ga yo gusiba, iya gatatu ikaba ga yo gusaranganya cyangwa se gusangira. Ariko mbere yuko tugera kuri kuzirikana izo za ga uko ari 3, ndagira ngo tuhere kuri iyo minsi 40. Kuki tugomba kumara igisibo cy'iminsi 40? Ese iyo minsi 40 ikomoka hehe? Mbere na mbere nagira ngo mbwire ko igisibo nyine no mu magambo yacyo bisobanura quadragesimus, bikaba bikusobanura nyine iyo minsi 40, muvuga iminsi 40 bikomoka ku myaka 40 umuryango w'Imana ya Isirayeli wamaze ujarajara mu butayu mbere yo kwinjira mu gihugu cy'isezerano. Ubwo bari bamaze kwambuka inyanja y'umutuku, bagomba kwinjira mu gihugu cy'isezerano. Hagati aho ngaho niho habaye ijarajara rero. Nta ntambwe nyinshi cyane zari zirimo mu by'ukuri, ariko Imana yabahaye gufata uwo mwanya
kugira ngo mbere na mbere babanze gukura mu kurushaho kumumenya. Kuko murabyibuka umuryango w'Imana wari umaze imyaka 400 mu gihugu cyo mu Misiri. Abari barigeze bamenya Imana benshi barapfuye, ndavuga Imana ya Isirayeli, benshi barapfuye, abandi nako hafi ya bose, abandi bari basigaye bari baragiye babyumva babibwirwa. Musa wari ubayoboye agomba gufata umwanya wo kugira ngo abanze abacengeze mu myemerere y'abakurambere babo, ariko n'Imana ibikora ku bwende kugira ngo mu kubagerageza barusheho kuyimenya no kunga ubucuti nyakuri nayo, noneho bagere mu gihugu cy'isezerano bazi Imana yabacunguye iyo ari yo. Aho rero hakomoka iyo 40. Kuri iyo myaka 40 bamaze mu butayu, noneho hakiyongeraho nyine nako bikaba bishushanya imyaka 400 bamaze mu gihugu cyo mu Misiri. Ariko muri iyo myaka nyine 40 bamaze mu butayu nibwo Imana yabahaye n'igitabo cy'amasezerano. Niho Musa yabahaye amategeko y'Imana, amategeko bagomba kubahiriza. Musa nawe ubwe ntije mu gihugu cy'isezerano, ariko wari umwanya ukomeye cyane wo kugira ngo barusheho gucengera Imana yabo. Uwo mwanya w'iyo myaka 40 ugashushanya muri make ya minsi cyangwa ukuzuzwa na ya minsi 40 Yezu nawe yamaranye n'intumwa ze amaze kuzuka mu bapfuye, azitoza nyine kugira ngo zirusheho kwakira ko ataheranywe n'urupfu, kwahubwo urupfu rwatsinzwe, akazukira kutwereka ko natwe yazukanye natwe. Ntibyari byoroshye kugira ngo intumwa zishobore kubyumva. Habayeho iyo minsi rero 40 yo kubaha inyigisho zihariye kugira ngo bashobore kumva no kwemera mu mitima yabo no mu buzima bwabo ko Kristo yazutse koko. Ni nk'iyo myaka rero 40 bamaze mu butayu umuryango w'Imana, bemere rwose ko Imana yabarokoye ikambutsa inyanja y'umutuku ikageza mu gihugu cy'isezerano, ikaba igomba kubaha n'amasezerano n'amabwiriza mashya bagomba kugenderaho muri ubwo buzima bushya bagiye gutangira. Hano hakomoka iyi minsi 40. Ariko burya Bibiliya yose irimo symbolisme nyinshi za 40. Harimo ibigeranyo byinshi cyane bivuga 40. Turazirikana ko umwuzure wamaze amajoro 40 n'iminsi 40 igihe cya Nowa. Ndabatumira kuzirikana amasomo avuga ibya Nowa mu gitabo cy'Intangiriro, guhera ku mutwe wa 6 kugeza ku mutwe wa 9, tukabizirikana byose kugira ngo uburyo Imana idukunda kubyo ikeneye kudusukura, ndetse yakoresha n'amazi yarushanyaga amazi y'abatisimu, ariko igamije kugira ngo iyo minsi 40 y'umwuzure w'umwanya wo gusukurwa no gutangira ubuzima bushya. Mu kanya nyine maze kuvuga ko Musa ubwe yabayeho nyine nako yagumanye n'umuryango we mu butayu imyaka 40 yose, nk'uko nyine Kiliziya nyine cyangwa se ijambo ry'Imana ribitubwira. Ariko si n'ibyo gusa, ubuzima bwa Musa ubwabwo bwigabanyijemo ibyiciro bitatu by'imyaka 40. Hari imyaka 40 yamaze ari igikomangoma kwa Farawo nyine mu Misiri. Hakaba imyaka 40 yamaze mu butayu, ubwo yari yarahunze nyine ava aho ngaho, ava mu Misiri ajya mu butayu, noneho abumara nk'indi myaka 40. Ngo butayu bwa Madiyani, hahandi yagiye akamara imyaka 40, akashaka umugore, akabyara abana 2. Imyaka 40 irangiye, Imana ibona kumubwira ati no, haguruka ndashaka gukohereza mu butumwa. Amara indi myaka 40 mu butayu ari kumwe n'umuryango w'Imana. Nuva mu butayu noneho ayoboye umuryango w'Imana. Aya ni amasomo meza cyane abakurambere bo muri Kiliziya bakunze kuzirikana, batubwira ko burya ntibizagutangaza ubuzima bwacu bizwe n'ibyiciro bitatu. Icya mbere ni ukubanza kugira umwanya wo gusobanukirwa n'inyigisho zo muri iyi si. Imyaka 40 Musa yamaze yitoza mu mico y'Abanyamisiri, yamenya iyo culture yabo, kubaho kwabo n'ibiki byose. Natwe hari igihe ugomba kumara nk'iyo myaka witoza mbere na mbere ubuzima bwo muri iyi si. Yesu ubwo yamaze 30 ataratangira ubutumwa bwe, ari kwitoza ubuzima bwo muri iyi si. Indi myaka 40 ya Musa yabaye imyaka yo kuvuga ngo mvuye mu buzima bwo muri iyi si, ngiye kunga ubumwe n'Imana mu butayu bwa Madiyani.
ahinduka umushumba yitoza kuba umushumba. Ibintu byo birangiye rero amara indi myaka 20 noneho ari umuyobozi ayobora umuryango w'Imana. Ayo masomo tuyasanga mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ku mutwe wa 7, aho batubwira nyine Stefano wundi wahowe Imana wa mbere asobanura imyaka Musa yamaze. Umutwe wa 7:21 kugeza kuri 22 muze kuhazirikana, haratubwira rwose bitatu by'imyaka by'ubuzima bwa Musa. Ahandi tuyasanga mu gitabo cyandikiwe ibarandikiye Abaheburayo y'umutwe wa 11 kugeza kuri 26, naho bavuga nyine ubuzima bwa Musa yabayeho muri icyo cyiciro cyo mu butayu, cyo mu buzima bwo muri Misiri no mu butayu bwa kabiri ari umuyobozi yitoza kwambutsa umuryango we ugana mu gihugu cy'isezerano. Muri make rero tugendeye kuri ubuzima bwa Musa, bihita bigaragara ko byashushanyaga ko na Yezu Kristo ubwe yamaze iminsi 40 mu butayu kugira ngo arebe neza ubuzima bumutegereje, neza ubutumwa bumutegereje, kandi namara kububona yitoze n'urugamba rwo kuntu azatsinda ibyo bishuko na Sekibi ahanganye nawe, ariko n'ukuntu azacungura abantu biciye akenshi mu nzira wenda iruhije ariko mu nzira y'umukiro. Navuga rero mvuze mu magambo make cyane, navuga nti igisibo ni umwanya duhawe kugira ngo turusheho gusukurwa n'Imana. Iminsi 40 yo gusukurwa n'Imana, iminsi 40 yo kwitoza kubana n'Imana, n'iminsi 40 yo kwitoza guhura n'Imana, cyane cyane ku munsi wa Pasika tuzuka nawe kugira ngo natwe atwohereze mu butumwa. Uburyo rero amasomo y'ijambo ry'Imana dufasha gutegura iyo minsi nyine naho kwakira Kristo wazutse mu bapfuye, nibyo nabwiraga. Iyo jambo ry'Imana rikoresha ziriya ga 3, iriya ga nyine yo gusiba, ga yo gusenga na ga yo gusangira cyangwa se gusaranganya. Navuga ko igisibo kareme ni nk'ijambo rishyizwe muri make rya quadragesima bavuga nyine 40, iyo minsi 40 ya Yezu ari mu butayu asiba kandi anasenga. Ayo masomo adufasha gucengera iryo banga rikomeye ndayafatira ku Ivanjiri, atari nayo yonyine ariko kuko niho n'amasomo yandi yinjiriramo. Ivanjiri irimo ibintu bitatu. Iratubwira ngo niba ugomba gusenga hari ukuntu ugomba kwitwara. Abari muri Matayo 6:5-7. Mu buryo bwo gusenga, icya mbere ni uburyo umutima wawe utegura, gushaka ahantu uzajya uhurira na Nyagasani, ukiyemeza igihe muzajya muhurira, kandi ukaba uzi ko uwo mwanya nyine ugomba kurekura byose, akaba ari usanga wenyine. Ibyo rero ugomba kwirinda, icya mbere ni ukwirinda kuba indyarya. Uburyarya bisobanura iki? Cyangwa hypocrite nk'abafarisayi bisobanura iki? Bisobanura kutamwa abantu babiri. Muri make kenshi nyamara ugiye kure gusanga tubamo benshi, ahubwo kutamwa abantu babiri. Bavuga ngo ntubemwo wa muntu ufite ukuntu uteye imbere ugiye na kwa kundi wenda ugaragara inyuma. Akenshi mu buzima bwa benshi cyangwa mu buzima hari rwa twese, hari ukuntu tuba duteye nuko twifuza kugaragara inyuma, icyo bita le personnage. Umuntu akabaho nk'uri gukina twa filime cyangwa twa théâtre. Abo rero mu kujya gusenga ajya hari nyine akitaranga, akagira gute, akigaragaza nkaho rwose ari igitangaza. Yesu aratubwira ngo wigire indimi ebyiri. Niba ushaka gusenga, garagara uko umeze mu mutima wawe, kuko n'Imana yacu ntabwo imeze nk'aba mwami batubwira mu mateka y'u Rwanda, ariko ni ikigereranyo ngo wohereje abatwa abahutu n'abatutsi ku rugamba, barwana benshi bashirayo, mu kugaruka hagaruka umutwe umwe, abahutu bangahe n'abatutsi bangahe,
bose mbere yo kugenda ngo yari yabemereye ko ari bubahe iki? Inka. noneho bahageze abandi abaha inka, umutware aramubwira ati wowe urumva ntayo wayishobora ngo uhaye intama. umutware arayibwira ati mba rero mwami, intama rwose umpaye ndayemera, sinanga icyo umwami ampa kugira ngo ubanze wasame ndebe mu kanwa kawe niba ufite indimi ebyiri, urutanga inka n'urutanga intama. ibikurikiraho ntabwo babitubwira, ariko ikigaragara cyo ni uko Imana yifuza ko tutaba nk'uwo mwami. niba ugomba gusenga, ntukeneye kujya hari ugamije kwitaka no kwitakuma no kwigaragaza. icyo Imana igusaba mu gusenga kwawe ngo ni ukwinjira mu mutima wawe wowe ubwawe, ukamenya ko Imana ari aho ngaho igaragarira, kandi ko iyo Imana yifuza kugusanga aho ngaho uri. ntabwo Imana ikeneye kujya mu mayira abiri ngo urambure ibiganza ushyire mu kirere ugaragaze ko rwose uwo munsi wiri usenga. oya, iratubwira ngo ukora atyo burya ngo aba yarangije kubona igihembo cye. ahubwo wowe icyo usabwa ngo rwose pe, kora ku buryo mu isengesho ryawe ubanza kurema imisengere yawe n'Imana. bawe intambwe ya mbere y'isengesho, nugomba no kujya mu bandi mu ikoraniro, ukajya mu bandi mu kiliziya, ukajya mu bandi mu rusengero, banza uvuge uti umubano wanjye n'Imana ni uwuhe? uwo mubano wawe n'Imana rero ngo jya mu mutima wawe aba ariho muganirira, kuko Imana niho yumvira abayibwira. aho ngaho yumvira abayibwira ni naho nawe ishobora kugusubiriza. kuko niba tubaye mu gitabo cy'umuhanuzi Yoweli muri iri somo tuzirikana none ati icyo nkeneye ntabwo ari uko mushishimura imyambaro yanyu mubyereka abantu. oya, icyo nkeneye ni uko mushishimura imitima yanyu mukanyereka rwose ko muhindutse. aho kwambara ibigunira by'inyuma, imitima wenda yambaye ubutindi, ahubwo nimushishimura imitima yanyu ku buryo imitima yanyu izikeye. gusenga rero ni uku nguku, nta nubwo ngo bikeneye amagambo menshi. amagambo menshi ujya hari usakuza uvuga cyane urusha n'abandi bose gusakuza, nk'aho Imana yacu ari igipfamatwi. Imana yacu ngize icyo ukeneye kuyibwira no mu mutima wawe. ntabwo rero ukeneye gukangaranya abantu bose ukoresha metode ntayizo arizo kugira ngo wenda urebe ukuntu wasaza bamwe cyangwa ukagwa. oya, Imana ikeneye ko uyibwiza amagambo make, kuko ibisigaye byose irabizi kandi irabyibonera. nusenga utyo rero ugahora n'Imana mu ibanga ryawe muri iki gihe cy'igisibo, nta kabuza izagutwara mu bandi utwaye uwo mutima wawe ku buryo ushobora nabo kubahindura, kuko uzaba wamaze kunga ubumwe n'Imana. ariko kugira ngo dushobore gusenga dutyo, bidusaba nyine kubanza kwikuramo ikintu cyose kidutandukanya n'Imana. iyo niyo ga ya kabiri yo gusiba. gusiba ni iki rero? naho Yezu arabisobanura muri iyi vanjiri, atubwira ko gusiba ntabwo ari ugukambya agahanga. gusiba si ukwambara ibigunira. gusiba si ukuvuga ngo sinye inyama singihe ikindya kiriya. sinye kigomba kubanza mbere. ikigomba kubanza ni ugushaka mu buzima bwawe, mu buzima bwanjye, ikintu cyose kigushyira kure y'Imana. ikintu kigushyira kure y'Imana, kuko akenshi ibyo twita ibigirwamana ntabwo ari byo byo. nzabigarukaho ikindi gihe. ibigirwamana by'ukuri ni kwa kundi ushobora kwihambira ku bukungu bugatuma ujya kure y'Imana. kwa kundi ushobora kwihambira ku butegetsi bigatuma ushyira Imana ku ruhande. kwa kundi ushobora kwihambira ku nyungu cyangwa ziriya zigatuma ushyira Imana ku ruhande. kwa kundi ushobora kwihambira ku muco wawe mubi, ukagira umutima wangana, ukagira umutima w'ubutindi n'ubugome, noneho ntibitume wibohora ngo ushobore kwegera Imana. icyo gihe naho wasiba kurya karijana ibiryo cyangwa ibinyobwa, ariko umutima wawe udahindutse, uba uri gutigiye, kuko za nyama bya biryo si byo bizajya mu ijuru. icyo Imana ikeneye ni uko wowe ubwawe ugaragaza ko umutima wawe ugarukiye Imana. neza yarabidusobanuriye. yatubwiye ngo gusiba ni ugukora ku buryo umugeni wagiye kure y'umukwe arushaho kongera kwegera umukwe. uko rero niko gusiba ngo Imana ishima, kwa kundi uvuga uti noneho nagiye kure Mana, nisubiyeho, ndakugarukiye, nta kundi kongera kukujya kure. ibyo tumaze kumva nyine muri iyi ndirimbo yatangiye iyi nyigisho. iyo rero umutima wawe umaze gufunguka, umutima wawe ukihambura ku bintu bikubuza kwegera Imana,
reka bishobora kuba nyine n'ibiribwa, bishobora kuba n'ibinyobwa. Ni nabwo ushobora kwigomwa ukamenya ko igisibo ari n'igihe cyo gusaranganya ugasangira n'abandi. Ntabwo twebwe abakirisitu dukora igisibo kugira ngo duhunike byinshi, oya, dukora igisibo kugira ngo dushobore gusohoka mu gisibo tugiye gufasha abandi, cyangwa no mu gisibo ubwacyo dushobore gufasha. Niyo mpamvu igisibo ari igihe cyo gushobora gufasha. Iyo ni iriya ya nyuma rero yo gusaranganya cyangwa se gusangira. Ikibazo si ukugira byinshi utanga, ikibazo ahubwo ni ukugira umutima utanga. Aha naho Yezu atubwira uburyo. Niba ugomba gufasha, bihubwo ujya kuvuza iyabahanda, ntabwo uri kwiyamamaza ngiye ngo nafashije abantu muri ibyo nakoze ibiki n'ibiki, oya. Nubikora gutyo ngo wabonye igihembo cyawe. Ariko si n'ibyo gusa, nuko akenshi umuntu ukora ibintu agamije kwiyamamaza no kugira gutya, akenshi acika intege vuba, kuko muri isi twamaze kuyibona, ntabwo ari abantu benshi bakubwira ngo urakoze. Rero wabikoze ugamije kwiyamamaza, ucika intege vuba, kubera ko ibyo wari utegereje akenshi ntabwo ari byo uzabona, noneho bituma uhita ucika intege uvuga iti ibyo bwose naruhiye ubusa. Ariko nubikora kubera ko gahunda ufite ariyo kugira ngo urusheho kwegera Imana, nibwo uzabona ko gufasha abandi, ya bindi nyine Paul Mutagatifu atubwira ko gutanga bishimisha kurusha guhabwa, kuko umutima wawe uzaba ukandukiye gufasha abandi no gutanga, nyine atari ugutanga inyuma no gutanga iturutse ku mutima wawe. Muri iki gisibo rero umwanya niwo duhawe, uriya twita nyine umwanya wo gusiba no gusenga, ugomba kudufungurira ku rukundo rwa kivandimwe. Gufasha umuntu burya nta nubwo ari kumuha ibintu, ari ukumuha ibintu gusa. Gufasha umuntu gukomeye cyane ni ukumuba hafi mu bihe bikomeye wenda by'ubuzima bwe. Gufasha umuntu cyane ni ugushobora kumuha imbabazi, ukamwereka ko imbere y'Imana ureshya nawe kutamusumba, n'uwo bwose wenda yakugiriye nawe burya uba umuzuye rega. Gufasha umuntu ni ugutega amatwi uwo nguwo wenda tubana utagira uwo n'umwe abwira agahinda ke cyangwa akababaro ke. Ikibazo dukunda kugira, umuntu atangira kukubwira akababaro ke, nawe ugatangira kumubwira akawe. Oya, niba nje kubwira akababaro kanjye uno munsi, ihangane untege amatwi, nawe uzashake ujye kumbwira akababaro kawe. Untege amatwi, nimara kukubwira akababaro kanjye, wenda dusengane cyangwa se ungire inama. Uvuga ati ndamugiye inama gute kandi nanjye mfite akababaro kanjye. Ibyo ntibizagutungure, kuko kuba muganga arwaye ntibyamubuza kuvura abo agomba kuvura, oya, ahubwo ndetse ni nabwo ashobora kurushaho kubitangira. Nawe ushobora kuba ufite ubumuga cyangwa ibibazo biremereye, ariko umuntu uje akugana ukavuga uti ubwaje angana, ndikamuha umwanya wanjye mutege amatwi. Uko niko gufasha gukomeye, kuruta gutera umuntu agaceri cyangwa guha umuntu utuntu, cyangwa utifuza no kumenya uwo ufashije. Bijya nabyo ni byiza kumenya uwo ufasha, atari ukugira ngo umubwire ko wamuhaye iki n'iki, ahubwo kugira ngo urebe n'uko ariho nyine, winjire mu buzima bwe, mushobore kuzamukana muri iyo nzira. Muri iyo nzira kenshi dukunda gutekereza ko gufasha umuntu ari ibintu gusa, kandi gufasha umuntu mbere na mbere ari ubuntu, nk'uko maze kubivuga, umutima utanga uruta icyo utanga. Turagenda rero tugana ku musozo w'iki kiganiro cyo kuri uyu wa gatatu w'ivu. Navuga nti muri make, umukristo winjiye mu gisibo niyumve ko ameze nk'umuryango wa Isirayeli igihe winjiraga mu butayu kugira ngo urusheho gucengera amabanga y'Imana. Niyumve ko ameze nk'intumwa igihe nawe zinjiraga muri ya minsi 40 kugira ngo zirusheho gucengera ibyuzuka rya Yezu, noneho babone kumva neza icyo Kristo yifuza kubabwira. Bityo igisibo ntabwo kizaba igihengo cy'akababaro, igihengo cy'amaganya, igihengo cy'agahinda n'ibindi ntazi ibyo ari byo, ahubwo kizaba nk'ishuri, pedagogy, urugendo Imana ishaka kudukoresha kugira ngo dushobore gutangirana nayo iki gihe cyiza cyane tuba duhawe. Igisibo kiba umwanya w'ishuri wo kujyana mu butayu n'udukunda n'uwo dukunda, noneho bidufashe natwe gutangira nyine ubwo buzima bwiza bwo kurushaho gukura mu bukristo no kuzarushaho kwitangira bagenzi bacu, ariko nabo twamaze kumva nyine ko dukunzwe n'Imana. Muri uru rugendo kandi dufashwa n'abatagatifu. Muri uru rugendo turi kumwe n'umubyeyi wacu Bikira Mariya.
muri urugendo turi kumwe na kiliziya y'isi yose. Wumve ko utari wenyine kuri uyu munsi w'ivu. Ntusige n'umwana wawe, ntusige n'umukozi mubana mu rugo, ntusige umuntu wese muhura umutware. N'utarabatizwa n'abatijwe mu yandi madini nawe aze asigwe ivu, bavuga ati nanjye niyemeje gukora urugendo rw'iyi minsi 40 hamwe n'abakristo bandi bose kugira ngo nzashobore kuzukana na Kristo. Ntuvuge ngo sindi umugatolika cyangwa sindabatizwa. Oya, bose baba batumiriwe kuza kuri uyu munsi w'ivu kugira ngo bashobore nyine kwakira izo mbaraga zo gutangira urugendo, aho batubwira ngo hinduka wakira inkuru nziza. Ahandi bakongera ngo wavuye mu gitaka uzasubira mu gitaka, ariko nuzukana na Kristo ntabwo uzasubira mu gitaka, wowe uzaba ugiyemo kugira ngo utegereze izuka. Igisibo cyiza rero, tuzere imbuto nyinshi kugira ngo dushobore kuzukana na Kristo ku munsi mukuru wa Pasika.